Nongeye kugusuhuza wowe ukurikira Future TV Rwanda uherereye uri Iburasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru ndetse no mu mujyi wa Kigali, mwese turabasuhuje tubifuriza kugubwa neza n'abari mu bihugu duturanye Uganda, Tanzania ndetse n'u Burundi no muri Congo, mwese turabasuhuje n'abantu bari muri Amerika ni ukuri mwese njya mbabona ndabasuhuje cyane mbifuriza kugubwa neza. Ngira ngo uyu munsi hari umukino uhuza APR FC ndetse na Gorilla FC. Uwo mukino urakinirwa kuri Kigali Pele Stadium, ni umukino uri bubashe gusobanura ibintu binini cyane kuko APR FC iri ku mwanya wa mbere ifite amanota 27, igakurikirwa na Rayon Sports ifite amanota 26. Ngira ngo nabagejeho umukino uheruka wa Rayon Sports mbabwira yuko rwose Rayon Sports kuva yegereye APR ariho shampiyona y'u Rwanda igiye kuryoha. Ariko se abafana ba APR FC ntabwo babyumva kimwe n'umutoza wa APR FC Thierry Froger. Ese uyu munsi araza gukora amateka atsinde Gorilla FC yiyunge n'abafana ba APR FC? Ngira ngo murabizi neza ko abafana reaction zatambutse igihe bakinaga na Gasogi United, bamara gukina na Gasogi United bagakina na AS Kigali ndetse bakanakina na Kiyovu Sport. Mwabonye uburyo abafana ba APR FC bagaragaje imyitwarire twavuga ko idahwitse cyangwa se twavuga ko atari imyitwarire myiza, birukana umutoza bavuga ko nta mutoza bafite. Ese uyu munsi Thierry Froger ayo magambo yaba yaramugezeho ku buryo yabasha guhindura ibintu byinshi agakoresha bamwe mu bakinnyi abafana barimo biramanta bavuga ko abo bakinnyi badakoreshwa? Tubihange amaso kuko Thierry Froger nawe ni umutoza mukuru, ni umutoza w'umuhanga, ariko ntabwo yaba yumva reaction z'abafana ngo ananirwe gushaka buryo ki yakwiyunga nabo. Turahakubera kuri Future TV Rwanda, rwose udukurikire, turaba turi live turimo kuwerekana kuri YouTube channel, turi live, unyureho rwose urebe ukuntu ibintu biraba byifashe, amasaha ni yayandi, ntimuntenguhe rwose, nanjye ndashaka kugira ngo nze kubereka umukino umeze neza kandi usukuye. Ndagushimiye rero wowe udukurikira uri Iburasirazuba, uri Iburengerazuba, ngusaba kugira ngo ukore subscribe, share ndetse na comment, ibintu bikomeze bigende neza cyane. Nk'uko mubizi rero ngiye kuri mikoro za Future TV Rwanda, nitwa Carlos cyangwa se nubishaka unyite Carle Max. Urakoze cyane, turaza guhura ku masaha.